abajene mwongere mwegera ahangaha twongere tuganire. Umusaza yaje, reka tuganire rero tugirana inama z'uko twatera imbere, z'ukuntu twakura duhindura ibiri imbere, kubera ko ababyeyi bacu, abasokuruza bacu ntako batagize kugira ngo dukure tugire aho tugera ubu ngubu. Yego hari udukosa tumwe na tumwe bagiye bakora, bityo rero turebe ku makosa bakoze, turebe uburyo twayahinduramo ibikorwa byiza cyangwa iterambere ry'ejo hazaza, aho twese tuzisanga turimo kuryoherwa ubuzima. Mbere ko mbaha amakuru rero ngira icyo twigaho kugira ngo duhindure imitekerereze yacu nk'abajene, reka mbanze mbasuhuze. Mwongeye kwirirwa nshuti z'umuryango itamutamu aho muherereye hose, nizere yuko mumeze neza, nizere ko wikendi yagenze neza, nizere yuko mwishimye, mwatembereye, mwagiye kureba inshuti n'abavandimwe, mwagiye kureba uduce dutandukanye, mwashoboye kugenda n'amaguru, abashoboye kubyina, abashoboye gukora ibintu byose bya wikendi umuntu aba afite. Wanyonza akagare akajya ahantu gutembera ari ku gare, wagenze n'amaguru, wakoze uko ashoboye kugira ngo gusa arebe uburyo stress z'icyumweru zimushiramo, atangire uwa mbere ari ameze neza, ari fit. Uyu munsi rero ndashaka mbahe amakuru make abera mu bihugu by'i Buraya ndetse no muri Amerika, by'uburyo mwebwe abajene, cyane cyane abagabo, abahungu, ibi bintu nimubimenya birabaha kwitekerezaho cyane kugira ngo mushepinge ejo hazaza hanyu. Ejo hazaza hanyu ni mwebwe mwenyine muhafite mu ntoki, ntugire ngo hari undi uzahagukorera, ni wowe wenyine. Bityo rero ni uburyo nahisemo kugira ngo nzajye mbaganiriza, murebe uburyo mwagenda mubuhindura buhoro buhoro, kubera ko isi turimo ntabwo ishaka ko utera imbere. Isi turimo irashaka kubona uri hasi uryamye, urimo kwigaragura, urimo kurira nk'akana. Kugira ngo ubyumve neza, dore imibare nakuboneye. Wari uzi ko muri Amerika 95% by'abaprisoniye, by'abantu bari muri pereza, bari muri gereza, ari abagabo? 95% za pirizo zose zo muri Amerika, 95% ni abagabo barimo. None se 97% by'abakozi bapfira ahantu bari mu kazi, ni 97. Abo ni abagabo ndimo kuvuga, nk'abantu bakora mu nganda, nk'abantu bakora mu kandi kazi akariko kose ariko bari mu kazi. 97 bapfiramo baba ari abagabo. Noneho reka tugende mu bantu biyahura, 80% biyahura ni abagabo. Urumva, izo ni stress zose, ibyo ni ibibazo byose abagabo tugenda duhura nabyo. Iyo mvuze abagabo, namwe rubyiruko mutari mwashaka, ubwo namwe mbamba ndimo kubabariramo, kuko niho mugana. No kugira ngo mbereke imibare mwitekerezeho, murebe ibyo nkora ese biranganisha hariya cyangwa ni gute nabihunga kugira ngo sinzisange muri iriya mibare nanjye ndimo. Reka tugire kuri 80% by'abita homeless, n'abantu batagira aho barara, batagira icyo bita address. Ni ukuvuga ngo bari bafite aho baba mbere, noneho wenda biza gusanga kwishyura inzu ni ikibazo, kwishyura fagitire, icyo bita rent inahangaha. Ni ukuvuga ngo uko waba kose, waba uri kavukire, uko wabigenda kose, iyo utishyura inzu barakwirukana, ukava mu nzu, baragusohora. Bityo rero 80% ni abagabo, nibo bisanze muri ubwo buryo, bisanze badafite aho kuba barara mu muhanda. 85% rero baza gusarikwa n'ibiyobyabwenge, abo ni igitsina gabo. 85%. Uyu ni umubare munini cyane, kubona abantu b'abagabo aribo bisanga muri kino kibazo cy'ibiyobyabwenge. Reka dukomeze rero tugere kuri, uruzi ko abantu mu bantu 10, abantu 8 ku isi hose, abagabo. Icyo nshatse kuvuga aha ngaha ni ukuvuga ngo mu bagabo 10, 8 ni abantu bafata icyemezo cyo kwiyica.
Homicide ni kwa kundi umuntu ajya mu rugo agashwana n'umugore agahitamo kwica umugore n'abana nawe atisize. Ni ukuvuga ngo abagabo 8 ku 10, ni ukuvuga ngo mu bagabo 10, 8 bageze mu gutekereza muri urwo rwego. Ni ukuvuga ngo ararakara akagera aho yumva ko ubuzima bushaririye nta mpamvu yo kubaho, akagera naho agera ku rwego rwo kuba yanahitana nabi bose kugira ngo bose bave kuri iyo si. Urumva ko ibyo byose ni ibibazo wakagombye gutekerezaho kugira ngo ntuzabe umwe muri abo ngabo. Noneho ku kindi icyo bite ngo death in police cell, na abantu mu bantu 10 bafatwa kuri polisi, ubwo ni muri Amerika, abantu bisanga bari mu maboko atari yabo, akenshi 9 ku 10, abantu 9 baba ari abagabo. Ni ukuvuga ngo bapfiriye muri custody, hahandi bakujyana polisi kujyana igiye kubaza ibibazo hagize icyo wakoze, usanga 9 b'abagabo baba bapfirayo. Bigaragaza yuko abagabo turi mu rwego rwo gupfa rwihuse cyane, bigaragara yuko nitutagira icyo dukoze twazisanga iyi si irimo igitsina gore gusa. Bityo nta mpamvu, ni ukuvuga ngo mu gihe cyose abagabo badahari hari ingaruka bizatera mu iterambere ry'igihugu. Hari akazi yego abagore bakora, ariko hari n'akazi usanga gakeneye manpower cyangwa abagabo bagomba kugakora. Bityo rero ibi ni ibintu twakagombye gutekerezaho cyane cyane twebwe ku giti cyacu. Ese mbaho gute? Ese ubuzima bwanjye bumeze gute? Ese ubuzima bwanjye ni umwanda? Ni ukuvuga ngo ni shambarade, biri ahantu hose nta gahunda mfite. Rero nk'uko nakomeje kubabwira abasore, tugomba tugire gahunda. Ubyuke mu gitondo umenye ese uyu munsi mfite ze gahunda, ese ndajya he, ndagarukira he. Ni ukuvuga ngo igihe cyawe ugiha agaciro. Niba mu gihe cyawe, niba ubyutse mu gitondo utagiye ku kazi, niba wiriwe mu rugo, niba urashaka ibintu uko wiga, usoma, wumva bigendanye n'indoto zawe z'ibintu ushaka kuzaba mu buzima bwawe. Urugero, ushaka kuzaba umucuranzi, nibura ku munsi ukaba urimo kumva abandi bacuranzi babigenje bate, amateka yabo bageze hehe, bimeze bite, bigenda bite, kugira ngo ube successful mu muziki, nize ntambwe utera. Ukajya no gusura n'abandi bacuranzi bari muri iyo field yawe kugira ngo urebe icyo wabigiraho, ubundi ukanaruhuka. Yes, ukeneye umwanya wo kuruhuka. No kuvuga ngo wize, wakoze connection no kuruhuka kugira ngo witegure ejo hazaza uzabe umugabo wa undi nyawa. Kandi kantu ushaka kongeraho hano, akenshi iyo uri umwana uri umujene wakuze ufite icyo ushaka kuzageraho, ni ikintu kiguha kuba proud, ni ikintu kiguha kuba umugabo. Hari ibintu ugira limite, no kuvuga ngo n'uzashaka asanga uri umugabo ufite icyerekezo, uzi icyo ushaka kuzageraho, kubera yuko ntabwo ushobora kwisanga uri ufitanye ibibazo na polisi, ntushobora kwisanga uri mu biyobyabwenge, ntushobora byose twavuze hararuguru. Akenshi uba uri kure yabyo kubera ko ufite umurongo waho ushaka kujya, kandi ukaba uzi ko ubuzima ni urugendo. Kandi urugendo rw'ubuzima ni rurerure, ntabwo ari rwa rugendo rw'ejo bundi mu gitondo ngo ibintu byanyuzemo wabonye miliyoni, wabonye miliyoni 200, yari amafaranga ntacyo amaze, kubera yuko amafaranga yose aza akwituraho niko anagenda, ikije kihuta gisohoka kihuta, kubera yuko amafaranga ni nk'umwana, arabanza agakura, agakambakamba, akagera aho akugeza. Kubera yuko n'aba bose ubona bakize bafite ama etage, bafite icyo bagezeho, bakubwiye urugendo bagezeho kugeza na n'ubu ngubu kandi bakigenda. Hari abantu batakwifuza kuzongera kuba bakire kubera igihe bifata. Bityo rero reka rubyiruko mwirinde ibintu bibirukankana bimubwira ngo ndashaka kuba smart, ngo mbone amafaranga, ngo nibura nyuma y'umwaka azabe maze kugira miliyoni 20. Oya, ibyo bintu n'ubujura. Wowe fata ahubwo ikintu kimwe ucyubake, ugikore kinini, kandi buhoro buhoro. Nkubwije ukuri ko ikintu cyose iyo kigize gito kirakura kikazaba kinini nk'uko ugishaka. Ibi bizaguha
kuba umugabo nyawe n'urugo uzashaka umugore azabikubahira kubera ko uri umuntu udahuzagurika. Ntabwo uzaba uri wa mujene wa wundi bahamagara igihe cyo cyose, ngo ngwino hano bana, ngo ngwino dufate icyo kunywa, ukaba waje, ngwino ngo tujye gukora, ngo tujye gusura kanaka, ukaba uraje. Kubera iki? Nuko ufite umwanya munini imbere yawe. Kubwije ukuri ko umwanya wawe niko gaciro kawe. Igihe cyose usuzuguye umwanya ufite, time yawe uyisuzuguye, nayo izagusuzugura. Uzasanga ugeze mu myaka nk'iyi yacu, aho turimo kwicuza ibyo tutashoboye gukora igihe twari abasore. Noneho uyu munsi turimo turifuza yabaga igihe twagisubiza inyuma, kandi it's too late. Urumva ntago bishobotse, igihe cyaraducitse. Bityo rero tukava muri reka tubigishe mwebwe mukiri abasore, mufatirane neza igihe uko kimeze, mureke abantu ntibabateshe igihe, mwirinde ibintu byose byaba mwakwisanga muri ibi bintu by'ibiyobyabwenge. Icyo wakora cyose, niba uzi ko atari icyawe, ari ikintu cyagushyira muri danger, jya kure yacyo. Bityo rero mu kurangiza kubaha ayo makuru y'abantu biratuma nibura ufokasinga ku iterambere ryawe, bityo bikazatuma n'urugo rwawe rugira iterambere, ruzi icyo rushaka kugeraho. N'umukobwa uwo ari we wese muzahura azabona yes, nabonye umugabo, kubera ko ashaka kubaza ikibazo kimwe. Shaka ko icyo kibazo nawe uzakibaza uwo mwana w'umukobwa umunsi uzagera mu gihe cya dating. Uribona he mu myaka 5 iri imbere? Mu myaka 5 iri imbere uribona he? Uzaba urimo gukora iki? Uzaba umeze ute mu myaka 5 iri imbere? Umwana w'umukobwa aramutse akubaje icyo kibazo ukabura igisubizo, ni ukuvuga ngo uri failing. Bibaye ngombwa ngewe akaba ari nk'umwana wanjye, ngira inama natubwira ngo uwo nta mugabo urimo, irukanka, hunga. Niba ufite na nimero za telefone zisibe. Ni ukuvuga ngo ntabwo yari yishaka, ntabwo azi icyo ari cyo, ntabwo yari yamenye icyo ari cyo. Bityo rero kuri iyi shene nicyo nshaka ko tuzatuganira ku basore, kugira ngo wimenye kandi ntuzasuzugure akazi. Niyo waba ucukura imyobo, niyo waba ucukura imyobo, umukobwa akakubaza ngo ukore iki? Ncukura imyobo. Ashobora kuvuga ngo mu myaka 5 iri imbere urabona uzaba uri hehe? Mu myaka 5 iri imbere nshobora kuzaba ntibona ndimo gucukura imyobo, ahubwo naraguze imashini nkoresha yo gucukura imyobo, kubera ko imyobo izakenerwa mu kubaka etaje, imyobo izakenerwa mu gukora imiringoti, imyobo izakenerwa mu gukora ibintu ibyo byose bishoboka mu bwubatsi. Ako ni urugero nari ntanze. Ni ukuvuga ngo nta kazi gasuzuguritse kabaho. Ntibazakubeshye ngo ngo kariya kazi ngo n'akabantu basa nabi. Bariya abantu basa neza akenshi nabo nta n'amafaranga bafite, kandi ushobora no gusanga ari umuntu uhora muri karuvati, ahora mu kote, ariko afite ibibazo mu rugo, fagitire zo mu rugo zaramunaniye. Kubera iki? Yishyize mu rwego rutari rwe, kubera yuko ashaka gusa nk'abandi. Ntugase n'abandi, kubera ko buri wese afite aho aturuka ko hameze. Urumva biba byiza wowe kwitekerezaho, ese nzahindura nte ejo hazaza hanjye? Kandi ejo hazaza hawe nk'uko nabivuze haruguru, ni wowe uhafite mu ntoki. Inanga hari kampuni z'abantu akazi kabo ni uguhanagura ibirahuri by'amazu, amadirishya n'imiryango, niko kazi kabo. Abo bantu ni abakire biteye ubwoba. Urumva ko kazi ko guhanagura ibirahuri, ako ni akazi. Hari abantu no akazi kabo ni ukuza koza ibyo bita bin. Ni ukuvuga ibintu bashyiramo imyanda. Akazi kabo ni bafite imodoka, bakaza bagafata biriya bintu bameramo ibishingwe bakabyoza. Niko kazi kabo. Kugira ngo wumve ko hari akazi burya gatoya gasuzuguritse usuzugura, ariko iyo wegereye abantu bashaka kugira inama, bakakwereka ko kari akazi n'ubwo ubona ari gatoya, hari uburyo wakagira kanini. Burya ikintu kikuri mu mutwe wowe, iterambere ryawe ni wowe ugomba kurishyira mu mutwe. Kandi nk'uko twabiganiriye bajene, nifuza yuko mwatangira kuzajya mwandika utuntu hasi, kubera ko kwandika utuntu hasi biruta kwandika kuri telefone, kwandika muri computer. Burya kwandika hasi ku rupapuro ni ibintu bigusaba, ni ibintu bihora bikwibutsa intumbero yawe, dreams zawe, aho ushaka kugera. Ni byiza pe, ni byiza pe, kuko burya urugero
nk'iyo ubonye wenda uravuga ndashaka ko ndi umusore kino gihe mfite imyaka 17 nkeneye perime yo gutwara imodoka. Bajene nifuza ko buri mujene wese yatangira gutekereza uburyo yaziga gutwara imodoka. Ni ibintu by'ingenzi, ni bimwe muri diplome umuntu agira, ni bimwe muri diplome umuntu agira, kandi nta kintu kiryoha nko kuba uri kumwe na famille yawe utwaye imodoka mushobora kugera ahantu. Ni byiza muzamuke mu ntera gutwara ikintu cyose, ntihazagira uzakubeshya ngo birahenda. Nta kintu gihendutse kuri iyi si, ibintu byose birahenze kuri iyi si, n'umwuka duhumeka urahenze. Kugira ngo umenye ko uhenze, umuntu yapfuye nibwo ubona ko cya kintu yari afite, wa mwuka yari afite uburyo uhenze kubona adashobora kongera kubona. Nuko rero hari ibyo tuba twaraboneye ubusa, tugomba kubifata neza kugira ngo tubisagasire, ahubwo tubiprofite, tubikoreshe mu iterambere ryacu. Bityo rero uyu munsi nibyo bintu nashatse kugira ngo baganirize: kwifata, kwirinda ibintu byose wakwisanga uri muri mibare minini cyane natanze ya 95% y'abantu bari muri prison. Jya kure ya prison, jya kure ya prison. Prison uburya ubutakaje ejo hazaza hawe. Niyo bagufunga umunsi umwe wonyine, buriya hari igihombo kinini cyane ubukuye mu buriya. Niyo mpamvu uzabona abakire akenshi aho kugira ngo babafunge bafunga amafaranga. Yes, kubera ko azi ko kuri we umunsi umwe ungana hafi na miliyoni. Ntabwo ari amafaranga gusa ngo waba yinjiye, hari ibindi bitekerezo, kujya kwicara hasi ugasoma ibitabo byawe, kujya hasi ukongera ubwenge, ugashaka kumenya amatsiko, ugashaka kumenya bigenda bite kugira ngo umuntu atere imbere. Ari umwogoshe, ese nakora gute kugira ngo salo yanjye yo kogosha itere imbere, ive muri kano gace ndimo igera handi? Ibintu nk'ibi byose rero ntabwo wabikora uri mu maboko atari yawe. Kunywa ibiyobyabwenge, ni ibiyobyabwenge nawe urabyumva, n'iryo zina ni ryiza, urumva ko riba ririmo kukuyobya. Jya kure yabyo. Bityo rero bigatuma akenshi ibintu nk'ibyo ugomba kujya kure yabyo, ugafokasinga mu buzima bwawe, buriyo ukabyandika hasi ibyo ushaka kuzageraho, ukagenda agatambwe gato, no gushaka connection, no guhura n'abantu. Bantu ugenda uhura nabo bura bose, bana nabo neza, ko bari abantu bazaguha connection, bari abantu nibo bazaba abakiriya bawe, ibintu byawe nibinyuramo neza, bari abantu nibo bantu muzakorana mu gihe cyose ibintu bizaba byagenze neza. Bariya ni abantu, burya uzajye ubona abantu nk'abantu muzakorana, aho kugira ngo ubabonemo abantu nk'abazaza kukwiba. Burya wibwa ari uko utazi kurinda, warinze ibintu byawe nabi, watereranye ibintu byawe. Niyo mpamvu babyiba, ariko uri umuntu wiga, ufite discipline, uzi uburyo ushaka ubuzima bwawe. Abantu muraganira, ariko ukagira limite yaho ugomba kugera naho ugomba kugarukira. Ibyo rero nibyo bajene nashoboye kubahitiramo kuri uyu munsi. Mukomeze rero mugire umunsi mwiza. Nkuko mpora ndangiza mu kiganiro cyanjye, nuko ubifuriza imigisha yose y'Imana. God bless you all of you. Ciao.